Shalom, shalom. Ndabasuhuje mwese mu izina ry'umwami Yesu Kristo aho muherere hose. Ubuntu n'amahoro bibane namwe. Data shimwe cyane kuri uyu munsi aduhaye. Nkunda kugaruka kuri iryo zina twahawe data kugira ngo ngufashe kumva kuri umwana. Urumva hari itandukanirizo hagati y'igihe cyacu n'igihe cyambere y'umusaraba cyangwa mbere yo gucungurwa. Abantu bari bibonaga nk'abagaragu, Imana bakayibona nka databuja. Nani bikuraho ubutware bwayo n'ikiri cyo mu rwego rwo kuba ari umutware kuri twebwe. Ariko nanone kwibona gutyo ntago biza n'ishusho y'Imana mu buryo bwuzuye mu buzima bwawe, ahubwo kumenya yuko Imana ari so. Noneho reka n'ubundi tubizanaho. Ese iyo uri umwana undi ari umubyeyi wawe, ahubwo niwumva ko ari bwo umwubaha ariko ukamwubaha kubw'urukundo kubera isano mufitanye kurusha uko umwubaha kuko hari icyo aguha. Umugaragu yashoboraga kwirukanwa ndetse yakoreraga ibihembo. Urumva ikibazo kiba ngo ibitekerezo by'umuntu wese w'umugaragu ni ukwishyuza gusa. Icyo apfana n'umutware na shebuja ni ibihembo, ni ibyo amukorera hanyuma n'undi nawe akagerageza kumunezeza. Mbese buri wese aba ashaka, mbese ku ruhande, in fact nta n'ubwo ari buri wese, uruhande rw'umugaragu niwe ugerageza kunezeza shebuja. Nyamara twebwe iyo twivumbo tuvumbe ko turi abana, nibyo koko dukora ibintu byose mu rugo kwa data, tugakora n'umutima wacu wose, ariko itandukanizo riri ntabwo dukora nka kigaragu, ntabwo dufite imitekerereze y'abagaragu, ahubwo dufite imitekerereze y'abana. Icya mbere tubigira ibyacu, tse tubikora nk'abakora nk'abikorera. Ikindi cya kabiri, hari isano ni nacyo gihatse byose idasanzwe idashobora gutuma habaho gutandukana. Kandi noneho ikindi gitangaje, bya data byose windu uvumbura ko ari ibyawe. Urabona umugaragu bamuhemba ibyo bamuhemba akagenda, ariko niba shobuja afite ububasha n'ubushobozi bwinshi ntabwo ashobora kukuraga kuko utari umwana we. Nyamara iyo tuvumbuye ko turi abana, tumenya yuko umurage wa data ari umurage wacu, ibyo atunze byose ari ibyacu. Urumva icyo kintu cyose kira ibyo byose ndi kuvuga bizana itandukanirizo. Ntako rero bisa kumenya ko ari data. Ndagusengeye mu izina rya Yesu Kristo ngo n'icyo ngicyo kimenye ukibone. Nibyo ni ugukangura amaso yawe, ni ugukangura umutima wawe, ni ugukangura ubwenge bwawe, ngo ibyo wuzuje mu mutima wawe biba bihura n'ukuri kw'icyo wahawe, wagizwe aho washyizwe mu izina rya Yesu. We kuba mu isi wihangiye, ahubwo ube mu isi wahangiwe, wanashyizwemo n'Imana. Si nziza amaso yawe ahuze n'ukuri kw'icyo Imana ivuga kandi yemeza kuri wowe. Ucyitegereze kandi ubibone utyo ngo bikubere iby'umugisha mwinshi mu izina rya Yesu Kristo. Imana ishimwe cyane, Imana ishimwe cyane. Imana ishimwe rero. Niwe data wa twese, nkuko nari navuze. Data bivuze undi, bivuze isoko. So, data kuri twebwe ni isoko ya byose, ni isoko y'ubugingo, ni isoko y'ubuzima. Hari umwe mu mirongo itangaje cyane tubona ku murongo wa 18 w'igitabo cy'Abakorinto igice cya 5, murongo wa 18 hagira hati, ariko ibyo byose bituruka ku Mana yibuze natwe ku bwa Kristo, reka duhe umurimo wo kuyunga n'abandi. Ariko ibyo byose
ariko ibyo byose bituruka ku Mana yiyunze natwe ku bwa Kristo kaduha umurimo wo kuyunga n'abandi. Wow. Mani shimwe. Oh glory ina navuze ni uzi ikintu cyumvishije uko kiri. Ntushake gukabya cyangwa se ngukirwanya ahubwo ugatega amatwi ukacyumva neza uratangara. Reka nkubwire icyari kutwereka hano ku murongo wa 18. Uzi ko uyu murongo hari ukuntu najyaga nkwiga cyangwa usoma ariko sinari narabonye ubunini bwawo kugeza mu gihe cyashize ntangira kubona igitangaza kiri muri uyu murongo wa 18. Uvuga ngo ariko ibyo byose bituruka ku Mana yiyunze natwe ku bwa Kristo. Uzi ikintu ari kuvuga? Ari kuvuga ngo iyo umaze kuba icyaremwe gishya nyine urumva uri mushya nyine uri mu burundi muntu. Aravuga ngo ibyo byose noneho bikuriho biba biturutse ku Mana. In other words, mu yandi magambo nta kintu kidaturutse ku Mana uba ufite. Ibyo ufite byose nicyo uba wabaye icyo cyose biba biturutse ku Mana. Gira ngo icyo uri kucyumva. Reka nongere nzane iki gitekerezo gutya ntanze urugero. Ni nk'uko abantu bamwe batekereza ngo kumwizera ngo ashobora kuba possessed, ngo ashobora gufatwa n'umuntu, kuba ari possessed n'abadayimoni n'ibindi nk'ibyo. Oh my man. Murongo wa 16 gari ariko ariko ibyo byose bituruka kuki ku Mana. Reka nkubwire ngo kugeza umunsi wa none nta kintu kitwishe nk'ibyo twemera bitari byo. Kandi uzahantu navumbuye abantu benshi bagendera, abantu bagenda bakurikiza ibigaragara, ntitwabibonye se. Ntabwo ari ikibazo cy'ibyo ubona, kuko ntawe waba utandukaniye na Sawuli wabonaga ko Goliyati ari bubahitane bose, ni uwitwa umwisirayeli wese ari bumuhuhe kubera ubuhanganye n'ubukana bwe. Ntabwo uba ureba nka Dawidi wabonye yuko uri yatakebwe kandi we yakebwe. Ntabwo ari ikibazo cy'uko ngo warabibonye wabirebesheje ayahe maso, nicyo ndi kuvuga. Hari ikintu abantu benshi bakunda kuvuga nyine uburyo umuntu afatwa yuzuye demons abadayimoni, hehe se ubundi. Ibibazo byinshi abantu bagira ni muri so ame ubugingo bwabo. Nta mwiza arushaho gufatwa n'umudayimoni, muwihese mu kihe gice, mu mwuka se, mwuka wicayemo Imana. Ariko ngira ngo abantu bajya bibagirwa ko wiyunze n'umwami ahinduka umwuka umwe nawe. Ngira ngo ntabwo turumva neza iby'agakiza uko biteye. Ibintu byinshi ni ibintu by'ibitekerezo biri aho, cyangwa abantu nibarumva imbaraga z'umusaraba bazi ko icyaremwe gishya gishoboka. Oh boy. Kandi wumve ikintu gitangaje, ibi byose twasomye haruguru, ibyo twize byose bishobora guhinduka ubusa iyo bije kuri iyo ngingo. Ntabwo bishoboka. Uri muri Kristo na Kristo ari muri wowe. Simple. Ibindi byose ushobora kuzabona biba mu kirere cy'intekerezo zitarahinduka, bishobora kuba mu kirere cy'ubugingo bwa marangamutima wawe, ibintu runaka atashoboye kwakira n'ibindi n'ibindi. Ariko ideally hano kubibona aravuga ngo ariko ibyo byose bituruka ku Mana yiyunze natwe ku bwa Kristo. Ubwo rero niba ari ibyo, niba utekereza ko umuntu ashobora kuba yuzuye donka ashobora kujyamo demon nk'uko ubitekereza, nubwo icyo gitekerezo nyiza ni ubundi sinjya mbivugaho kubera icyo mbiziho, kuko icyo mbiziho ariko benshi barangiritse cyane cyane, ariko cyane niyo bumvise iryo jambo demon ntibazi n'ibyo ari byo. Azi ngo ni ikiremwa kiba kiguruka kigenda kibura kizimira kitagaragara nk'uko benshi bigishijwe, ariko siko biri, siko biri. Ikintu cyose abayahudi iyo utekereje, iyo wize, mbese abayuda bumvaga iki ku mudayimoni cyangwa icyo bita umwuka mubi? Ntabwo ari uko tubitekereza, nibyo ngubwira twe twarangiritse cyane mu buryo twinterpretize twasobanuye ibintu kandi atari nabyo.
ikintu cyose bumvaga badasobanukiwe yaba indwara zose zitwaga abadayimoni indwara kuko urumva twebwe uyu munsi hari ubuganga bwateye imbere uburyo bashobora kandi kusobanurira iki kiri guterwa n'iki n'iki kigaterwa na kiriya icyo gihe abayuda ntabwo babigiraga umwuka icyo bitaga indwara abademo n'imyuka mibi kuri bo byari ikintu kimwe amagambo yakorwaga yakoreshwaga mu buryo bwiri interchangeable babihindura ariko igisobanuro kuri bo ni kimwe ikintu cyose badasobanukiye nuko bakitaga iyo rero witegereje uburyo twebwe noneho tubyita twebwe twabihaye ibindi bisobanuro bo batari babifiteho kandi ibyo twabihaye nibyo twatwongeyemo uzi igitangaza kibaho iyo abantu babibonye mu bundi buryo wibuke bibabera uko bari kubibona iyo bahinduye uko babibona birahinduka nabyo bigafata indi shusho yoo ndagira ngo nigarukire ku murongo wanjye uvuga ngo ariko ibyo byose bituruka ku Mana ndakubwira ngo nta cyareme gishya gifite ibintu bidaturuka ku Mana keze niba uvuga ngo nibyo nabyo bituruka ku Mana ariko ibyo byose bituruka ku Mana yiyunze natwe ariko uzi icyo bivuze Imana kwiyunga natwe warangiza ukazanamo ikindi kiremwa cyangwa ikindi kintu kiyunze niki tekereza ubu bwiyunge bwabaye hagati y'umuntu n'Imana kandi ndagira ngo nongere numvikanishe iki kwiyunga ntabwo ari ngo ntabwo twumvikanaga noneho turi kumvikana ya ubu bwiyunge naho kimwe kizimirira mu kindi reka mvuge ubwiyunge bw'isukari n'amazi nashyushye cyangwa uko isukari zimirira mu cyayi cyayi kikazimirira mu sukari mbese sinzi uko navuga cyangwa ifu mu mazi n'amazi akazimirira mu ifu ndi gushaka kumvisha ubwiyunge ariko uvuga hano mbe the union the oneness ubumwe dufitanye nawe ni bwa bundi budasigana gace n'akamwe si Imana ni jean kuvuga ngo yiyunze nawe ngo nurangize uvuge ngo hari ikindi kintu kigiye kwiyunga nawe icyo kintu cyari cyo cyose kiri mu isi y'ibitekerezo bitayindutse nicyo gituma atwereka ngo umuntu wese nako ariko ibyo byose bituruka ku kumana byose ariko uri kumva icyo kintu byose bituruka ku Mana uzi ko hari ukuntu wowe utekereza ugateza ko ibikwiye kuba cyangwa ibyo ngibyo biraho hari imwe bituruka ku Mana ibindi bigaturuka ahandi hantu ntavuze nyamara bibiri iri kutubwira ngo byose bituruka hehe ku Mana ahariga turi mu mucyo w'isezerano nishya n'icyo umusaraba wakoze zose ni ingaruka z'umusaraba ibira mambo waba ushaka gusuzugura umusaraba ku mugaragaro ugahinduka icyo bibiliya yita umwanzi wawe ushaka umwanzi wawe se ariko ibyo byose bituruka ku Mana ibyo byose bituruka hehe ku Mana ibyo byose bituruka ku Mana yiyunze Imana ishimwe natwe yigize umwe natwe dore ubwiyunge Imana yiyunze natwe cyagiye bivuga ngo jambo yabaye umuntu yabaye twe kugira ngo twe duhinduke we ariko umva urwo rwego rw'ubwiyunge warenze ukazanamo ikindi kintu nta kindi kintu kiza amaho Imana yamaze kwiyunga natwe that's it ni kuvuga ngo benshi nibatahuye ni ubwiyunge nibazi n'ubwiyunge ubwo ari bo bazi ngo Imana iri mu ijobo bari mu isi Ntabwo barabona ko bari umwe ngo Kristo nanjye turumwe ntabwo turabona ko Kristo natwe turumwe wapi twibonera ngo Imana iri mu ijuru ahantu hirengeye ngo natwe turi hano mu isi turi kubabazwa oya oya ibyo byose byaturutse ku Mana yiyunze natwe ese ujya wumva uburemere n'ubukana bw'ubwiyunge wenda ndakigaruka ariko byose bituruka ku Mana ibanga riri mu kubona bya bintu ku Imana iri kubibona ndagira ngo arega iki Imana iri kugukiza no kugukiza ayo makuru yose wibitseho y'ubupfapfa yapfuye kwangiza kurushaho kugira ngo akubake byose byeturutse bituruka ku Mana nakavuga ngo yiyunze natwe iryo jambo nariko moje ngo yiyunze natwe ngomba kurivugaho kurushaho kugira ngo wumve ubukana n'imbaraga z'ibi bintu hanyuma bikuzanira ikiruhuko n'agakiza ukeneye. Shalom, shalom.